ako ndashaka gusaba kantu giye wamba bariye ukanyumvisha indirimbo itwa ayi ishaka kuyo harimo gatero nakunzemo cyane ko mugabo itwa Bravani hatagize n'igihe ukabye cyo cyumweru za ko ari hano muri BY ni Bravani Bravani rero naje kumenyaga buriya ngo ni umuntu Benjamin urumva burango mu kwandika uturirimbo twe atwandika ari wenyine ariko buryo ngo ni inshuti ya Rabero ni inshuti burango bafite ka Rabero karakarimba arimo agatero nakunze cyane arimo tugamba avuga katakata se utwo ducaca tonega ngaruwe no kutu katakatakata kukatakata Turatuducaca turatuna byanze kunze ari ikintu nashaka kuvuga ariko ntakintu mwumvamo buriya tumwe dutegatega abantu nta bintu mwumvamo buriya ntakintu mwumvamo Bravani yavuze muri kariya kantu ndashaka none se nta kindi kintu wigeze wumvamo ni ugukata uducaca tumutega ndashaka mujye mwumva indirimbo neza nta kantu wumvisemo uducaca twatega Bravani nk'utuwe koko rero ibyo ubona nk'utuwe niba muramukimana bari kwabwira ngo mwese muhitege amatwi musengura ijambo ku ijambo mureke mujye mureke kumva ibintu gusa imana mwumve ikintu yashatse kuvuga imana ni ugukata uducaca utuye uducaca